Haleluya. Uyu munsi nanjye ndi mubashima Imana. Ndi kuvuga ngo uyu munsi nanjye ndi mubashima Imana bitewe n'ibyiza Imana yakoze. Ndi hariya navuze yuko twize byinshi bitewe n'amadini twanyuzemo. Ubu njye mpagaze imbere yanyu nanyuze mu madini nkane. Nkurikirana ariko aho ngaho narindi gusobanukirwa n'iby'inzira y'agakiza nago byashobotse. Mu badive nari umubwiriza ukomeye amatorero nyazenguruka ariko nigisha ibyo ntazi. Kubera iki se nigishaga ibyo ntazi? Nuko nigishaga iby'agakiza gashingiye ku mirimo kandi imirimo ntawe ikiza. Icyo nshimira Imana rero nuko nasobanukiwe n'icyitwa ubutumwa bwiza. Ngisobanukirwa ntese. Nasanze ko ubutumwa bwiza buza ari igisubizo cy'ikibazo cyari kiriho. Noneho icyo kibazo nasanze ku isi yose isangiye ikibazo cy'icyaha. Noneho ubutumwa bwiza buza ari igisubizo cy'icyaha isi yose ifite. Mbisobanukirwa mu isomo riri mu Baroma igice cya gatanu duhereye ku murongo wa 12. Rirene uvuga ngo nkuko icyaha cyazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanwa n'ibyaha bituma urupfu rugera ku bantu bose, ni nako ibyo gukiranuka byakozwe n'umuntu umwe bizahesha benshi ubugingo. Ikibazo cyari gihari ni iki? Mu gusobanukirwa iryo somo nifashishije Yohani igice cya gatatu umurongo wa 16. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ku murongo wa 18 baravuze ngo uwizera uwo mwana niwe ufite ubugingo, utamwizera amaze gucirwaho iteka. Mu gusobanukirwa n'ubwo butumwa bwiza noneho nsanga siko nigishaga, ariko kugira ngo mbisobanukirwe noneho nabajijwe ikibazo kivuga ngo nk'ubu Yesu aje uyu munsi najya mu ijuru, noneho njyewe hari urutonde mu idini twari twaratondetse uwabaye umunyedini wese hari ibyo agomba kuzuza kugira ngo Kristo azamujyane. Nshingiye kuri urwo rutonde mbona atanjyana, kuko ntabwo nari nararwujuje. Noneho uwo twabiganirizaga aravuga ati noneho ntabwo abantu bazajyanwa mu ijuru n'ibyo bakora, ahubwo abantu bazajyanwa mu ijuru n'ibyo Kristo yakoze bishingiye ku rupfu rwe, kuzuka kwe no kujya mu ijuru kwe. Numva icyo kintu cyitwa ubutumwa bwiza kiraryoshye. Icyo nabwiye naravuze nti kubera iki ibi ntabimenye kare kose? Ndavuga nti iyo mbimenya kare ntago mba naragiye mu badive. Ndavuga nti iyo mbimenya kare ntabwo mba naragiye mu badive. Noneho rero maze kubimenya, Yohana niwe wabwiye mu byahishwe ngo ayo magambo wumva utagira ubwira ahubwo ujye uyabwira abantu. Ndagira ngo mbabwire rero yuko abantu kubera gukunda idini badashobora kumva icyitwa ubutumwa bwiza. Maze gusobanukirwa n'ubutumwa bwiza nasanze idini nabagamo itarigishije ubutumwa bwiza, kubera ko yigisha kumvira amategeko kandi amategeko amenyekanisha icyaha atageza azana agakiza mu bantu. Insanga atari ubutumwa bwiza yigisha, ahubwo nsanga ari abigisha amategeko. Noneho ndeba ubutumwa uburyo abigisha amategeko babangamiranye na Yesu, bigatuma rubanda batumva Yesu kubw'abigisha babo bari bafite. Noneho nsanga ngo na Yesu amaze kubangamirana nabo ahita abareka, ahindukirira abandi bantu, atoranyamo bamwe azagira intumwa ze, noneho izo ntumwa ze akaba arizo zizajya kwigisha ibyo yazibwiye.
noneho nsobanukirwa yuko harya mu nsengero ibihigishirizwa ari gahunda z'idini ntabwo nongeye gusubirayo ahubwo ubwo ndatangira nyine ndasoma hanyuma nganira na bamwe dusangiye kwizera bari hano ari nayo mpamvu nk'ubu mu idini baranciye ariko ikintu cyatumye batabansha nukubera yuko ntasi maze kwakira ubutumwa bwiza ntasubiye mu rusengero noneho namwe mu mahame yabo bemera ndayahakana icyo nshimira imana ni kirere nuko nasobanukiye n'ubutumwa bwiza kandi muri Mateyo 24 murongo wa 14 uvuga yuko ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose bukaba ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose hanyuma imperu kwigahera kwi icyo numvise cyiza ntakishimiye nuko bakiriye ubutumwa bwiza kubwo kwizera bibera mu ijuru bibera mu mana mwenye imana murakoze nanjye naturutse ikiyanza hegeranye naha mu muyanza nyine nazanye naba banyamuyanza nitwa munyemana Emmanuel ubwo icyo nshima imana mu ncamake ni kimwe nanjye nabaye mu gihe kirekire cyo kuba umunyabyaha ni kimwe ariko mba mfata n'undi mugabane wa kabiri wo kurwanya imana maze iminsi nyiganira na bene data nitwe twarahabye twarabagome basumbye abandi bagome kuko buriya abantu bo hanze bo muri sosiyete yo hanze bakora abo hanze abisi abantu bataraba b'imana bita ibyaha bakabyemera ku mugaragaro gusambana kwica kugira gute abo bari mu mugabane umwe dusangiye wa cyakiza n'ikibi kiri muri twe twisanze ari uko turi ariko nta mugabane wa kabiri bafite wo kurwanya imana mugabane wa kabiri rero bafite wo kurwanya imana ariwo w'ubugome twari dufite burengeje urugero ariko imana ikaba yarabitubabariye nuko ni mu Baroma mu gice cya 10 avuga ngo ubwo tutari tuzi gukiranuka kw'imana uko ariko twagerageje kwihangira gukiranuka kwacu bituma dusuzugura gukiranuka kw'imana none rero ubutumwa bwiza imana ituzuye nkuko yazuye Pawulo i Damasiko niko nange yanzuye numva ijwi rimbwiye yuko nyirenganya nange nditaba nka Pawulo sinongera rero gusubiza amaso inyuma ndavuga kuko bundi buri ari nkuko uyu muntu yahambye atareba inyuma niko ntumvishe ntagongera gusubiza amaso inyuma kindi cyamfashije uyu muvandimwe yaramfashije buriya natwe mu mateka nabaye mu divantisite mba n'umukuru w'itorero imyaka igera mu 8 urumva ko ari myinshi twayoboye ababita barugera inyange bakiyobora nari ndimo nu kuzamura kugeza ubu bari aba uri wa Ted Wilson uri muri America ukuye abadvanciste ku isi yaraduhuguriye hari yiremera mbese ni ibintu birebire ariko ibyo nasobanukiwe bibiri ubutumwa bwiza bunyihishuriye Kristo anyihishuriye na amagambo aboneka muri Matayo igice cya 19 amadini yose uhereye muyo nabanjemo ingingo yabo ni iyi nakora iki ngo njye mu bwami bwo mu ijuru ubutumwa bwiza bwo rero bunyihishuriye burahishura ngo twakishijwe n'ubuntu kubwo kwizera ntibyavuye kuri twe ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagire umuntu wirarira ubwo rero amateka y'amatorero ni iki uhere na Gatulika yinjira muri Afurika yinjira no mu Rwanda Pantakote binjira muri Afurika binjira mu Rwanda abadive binjira muri Afurika binjira no mu Rwanda urumva ko ni ibintu byose tuzi twize mu mateka ariko icyo nasobanukiwe ariko mu Bagalati igice cya kabiri niba atari icya mbere niho nahishuriwe ko byari iby'abantu none abize amateka rero bahera nko kuri Gatulika nk'umunyivugiye ikintu kimwe ntago binkoze isoni kubivuga kuko no mu bindi biganiro tujya tubigira icyo bita iyobokamana kwako ari bwo bugome burwanya imana biriza mu Rwanda bwa mbere umugabo bitaga Rudahigwa bamuhatira kubatizwa bamuhase kubatizwa ahakanira abazungu ati nge sinshobora kubatizwa ibi bintu bazanye bashaka ngo kumwica ubwo nabize amateka nyine bashatse kumwica ahungira muri Kongo bamusangayo
bamwicirayo uwo umusimbuye muhungu we narabata abazungu bazanye yobokamana bankoraho bampitana n'intabayoboka nuko abarayobotse yemera kubatizwa bamwita ngo sharire hari mu kinyarwanda gisobanuye ngo ni karori tsari dahigo urakoze kunyego noneho rero ayo mateka n'abana batoya mu rugo mfite mba numva nzaya bigisha kuko banayiga no kwishura nibura niyatangira gushidikanya ubutumwa bwiza ariko bituma icyo bita twitaga Babuloni atari cyo kera iyo umwigishije icyo Babuloni muri we iragwa iragwa agahita yumva ko ubuntu bw'Imana aho buhera ahariho murakoze ndumva nta kindi nakwiye ngaho ngo nawe ngo umuntu atumwe Yesu ashimwe bakristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe nukuri njye ndashima Imana cyane kuko uyu munsi wa none ndi mwene Imana ndenze kuba umwana w'Imana ndi mwene Imana kuko icyo nyivugiye buriya nkuriya musaza niwe ndi kureba mukuru aramutse yicaye twese akatwicaza yavuga ati bana banjye akatubwira ibya kera ariko twese siko tuba tuzahabwa umurage ntagarika bazaduha ku mugabane niyo mpamvu mvuze ntindi mwene Imana kubwira ibyo rero niba hari ikiza n'ikibi abantu bakomeje kuvuga nimba hari umuntu waba wararwanye icyo kintu sinzi nimba hari uwandenza kuko njyewe nahagurutse nihita ko mpagurutse neza kandi koko nari mpagurutse numva atari njye kuko iza n'ikibi cyarakangutse muri njye ndahaguruka ndwana intambara yo kurwana n'ikiza n'ikibi nkumva ikiza ari icy'Imana ikiba ari icya Satani ibyo birandwana imyaka myinshi ariko kubwira imbaraga z'Imana kubwira umwuka w'Imana nagomye gukurikirana ngera igihe ahari aba bene data barambwiraga bakambwira ubutumwa bwiza simbyumve sinumve nkasoma ngo muradamu ngo uhereye mu bworo bw'ikirangi ukageza mu gitwariro nta hazima ariko sinumve icyo kintu muradamu sinumve ko ndi wese ahubwo nkagumya kurwana n'ikiza n'ikibi ariko ndashicyo nshimira Imana igihe cyarageze numva icyo kiza n'ikibi ikiza n'ikibi twakiriye mu giti nakiriye mu giti ngewe ku ruhande rwanjye noneho nsa guhishurirwa yuko muri Kristo Yesu ngo kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye natwe bituma Imana itakitubara ngo ndetse n'ibicumuro byacu nk'uko iburasirazuba hitaruye iburengerazuba nika n'ibicumuro byanjye Imana yabitaye kure umva ntangira kubaho nshima ubwo rero uyu munsi wa none ndashimira Imana kubwa Kristo wiyunze nanjye binyuze muri we ubu ndarapfuye sinjyuriho ahubwo ni Kristo muri njye Imana yacu ihabwa icyubahiro.